Wabyemera ibyo bintu uri kumbwira bibaho? Na n'ubu uracyashyigikiye abasaza, kuki mufeka abasore ariko sha? Ngo noneho ubaza kwinica na Mari. Ariko kwinica ibyo uyu mugabo ari kuvuga nibyo. N'umujene. Iki usiko bitoroshye. None se Marina, uwo musaza akora iki? Akora akazi kose kandi neza. Ngo ngwiki ubikaze. None se kwinica mu kazi kose akora harimo nk'akahe? Umusaza atanga keya. Ehe, cyokoze njyewe ndumiwe, reka nigendere da, njyewe byanyu sinabivamo. Sinzi icyo namuha. Ngwiki kubera iki se? Niwungeza mu bicu azi ibyo nifuza. Noneho njyewe ndumiwe. None se kwinica tuvugishe ukuri, muri ibyo harimo nk'ibiki? Mudakeka ni we wenyine ubizi. Nyine nakubajije, muri ibyo tudakeka harimo nk'ibiki? Nibuze neza irangamuntu yanjye. Indaya mbaya. Muri make ubwo nta musore muzongera kugira icyo muvuga. Simbyitayeho. Umaze kubyimba. Uburambe mu kazi. Kose banyarwanda banyarwandakazi, mundeke nibariza abakurambere. Mu gihe mwahereye kuva kera ndatwe ko tutari turiho, hari umusaza mwigeze mubona uhinduka umujene? Yamani, ako kari kanyuzeho. Tarukira ku mbuga nkoranyambaga z'aba bahanzi wumvishe muri iyi ndirimbo, ubundi urebe ino ndirimbo iri gukora umuti kabisa. Ikindi gikurikiyeho ni kera banyarwanda banyarwandakazi, ko nahereye kera mbasaba basi mwagira impuhwe mukama. Ijijishe munyarwanda, ukore subscribe kuri ako kantu kari hasi k'umutuku, ubundi ukande no kukazogera. Urakoze wowe ukoze subscribe. None se ko hari umuntu umbwiye ngo yakanze subscribe akaba ino video yamushimishije, warakora iki? Wewe wakoze subscribe, kanda like, ubundi ukoherereze n'inshuti zawe nazo zinezerwe. Urakoze cyane kuba ubikoze, kuba warakoze subscribe. Ijijisha ukore subscribe.